gari mari biragenda bitu ubu none no kuvuga ntakire kubibasha abana baba ari abamarayika uyu ngo yari gutaratamba nga mwamubonye ari kurira karenye natazi byamubayeho ntazi ngo biri kugenda bite ntazi ngo byakenze bite Jemba nibaza nimbi ibintu njya mpura nabyo wenda abandi banyamakuru bagenzi banje bajya bahura nabyo cyangwa nabandi bantu bajya bikanca no kugira ngo umuntu angwe mu maboko reka mfate bano bana reka mfate bano bana jewe bajyane ku baturanyi cyangwa ngende mbaryamishe neza umviciye mariko n'umundi se reka ricamo bimukubita hasi hano natabaje abaturanyi ngirane n'intaya nanabona nimero zawe bose banze kumfasha ngo byibuze tumujyane kwa muganga njye ubwo nari ntekereza nahereka ngo hamagara wanga batanga wamagara wanga kumfata njye nari mvuze atereka mujyane kwa ntabwo ameze neza n'ubu ngubu no kuvuga ntibiri gukunda ahubwo bibaye byiza wansanga hano mu rugo rwe bibaye byiza umva se yarabye ari kuvuga nta kintu na kimwe kiri kuba umwana sibyo uramucunga neza yego umva se gutya mfashe kamera mfashe cyangwa ugomeza gutindatinda gutyo ugasanga nimugeza ku muhanda njyewe iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashime mwahise moneza nukuri murabibanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Oh yes, reka nongere ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi no Sat TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura ibyo cyo cyagaragaza mu tondo saa 7 nimugoroba. Samatera gakya cyaga gasambundi cyari kuri Manzi no Sat TV irebere byinshi byiza. Twa kwa gutegura umwaka dufite akazi kece ka tombo kuri mu gihe gitondo gusaba kuri subscribe ni mutsari wayikora. Ndetse nawe wayikoze na kwinyango usaba cyane kuyisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zisi. Maze iminsi nkwinginga ngo usaba cyane kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe cyakunze cyitakuze menye ngo ndongere iki cyangwa se ndagabanye. Kireka nangire mere zikaze abakunzi bacu wowe muri Amerika kazi ya Uburayi Afrika ndetse na Australia wari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda Burundi Congo Kenya Tanzania ndetse nawe uri imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru burasirazuba uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali reka nkubwire ko urukundo ugenda utugaragariza umunsi ku munsi tutazahwema kurusigasira ndetse n'inama ugenda utugira ndetse n'umwanya ufata ukareba ibintu byacu witeka Imana ajya guha umugisha mw'abantu mwe ntago nishimye ntago meze neza imaze kuba mwabibonye ubu ngubu nicaye ahangaha byancobeye ndi kwibaza icyo nkora n'icyo ndeka byancanze Nino misi umuntu wese asigamenye ibye umuntu wese asigareba ibye nta muntu gishishikazwa no kureba ibye abandi waba urwaye waba ugize ute urimenya kuko niyo si turimo njewe mvuye guhuruza abantu bari bano hepfo ku gasantere ndavuga ati mwaje mu kamfasha nkajyana umuntu kwa muganga barambwiye ngo uratwishyura amafaranga ngahe kugira ngo tuze tugufashe uwo muntu tumujyane kwa muganga ibibaye kuri bera mwabibonye njyewe ubwanjye kuba nari kumujyana kwa muganga njyewe ubwanjye ngenyine ntabwo nari kubibasha pe ariko ndabona amaherezo ariko biri buze kugenda nzengurutse ubusatire bugera kuri butatu mbwira abantu ikibazo ngize bose bandeba nkaho batananzi nkaho nta n'ikintu bibabwiye ngera no ku bantu b'ababyeyi abamama urukundo rwagiye mw'abantu urukundo rwagiye ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo urukundo rubuje byose kuba ingenzi kuki twebwe tudafata urwo rukundo Imana itwigisha buri munsi cyangwa se abakozi b'Imana batwigisha buri munsi ngo turugire intwaro kuko tugomba kwitwaza umuntu aguye mu nzu umuntu aguye mu muryango ndaje ndakubwiye ngo ngwino mfashe tujyane uwo muntu kwa muganga uranyigaritse umbwiye ko nkongomba kuguhemba nkongomba kuguhereza amafaranga asimbura umubyizi ese wowe ejo icyo kibazo kimubayeho n'ikikubaho uzabigenza utuzakora iki mfite agahinda gakomeye cyane nicaye ahangaha murabibona ntabwo ntegeze mva muri uru rugo nakubise ku baturanyi bose ntawe bireba buri wese ari mu mirimo ye ati
umuntu ta wende tutatuzi bye tutavugishaga ibiki nibiki ngo wasanga ari nyabingizi wabo zimwatatse twamukoraho ugasanga zitu ngiyewe ko namukozeho hari zo mwegeza mubona zinjama mujye mumbara mumbwiza ukuri kuryo umuntu yakubwira ngo umuntu agize ikibazo runaka ukanga kumufasha kuryo umuntu yakubwira ngo mfasha byibuze tumugeza ku muhanda tumushyire kuri moto ukamubwira ngo wapi nibishoboka ibyabaye mwabibonye ngiyewe na nubu ngubu ndacyahari nanze kuhava ndikomeza njya gutera akashi ubunono no kuvuga ntari kuvuga umwana arimo ararira murabizi ko afite abana babiri umugabo we nahamagaye nimero sinyibona abaturanyi bari hapfa ngaha nababwiye ntibanyumva nibajije icyo nakora ubu ngubu byancanze usibye kuguma hanga namenye amakuru ko afite murumuna we cyakisha nimero ze ndabaririza nimero ze ndazibona nawe namuhamagaye ntari gufata telefone namuhamagaye wapi telefone ntayifata umugabo we telefone ntiyicamo byancanze sindi ikintu ndi bukore kuza kumushyira ku bitugu ese nimushyira ku bitugu wako nka namujyana mfite imbaraga zamushyira ku bitugu nkamujyana kwa muganga aba bana ndabashyigahe ndabasigirane byibuze njyewe nari mvuze ngo ndahamagara murumuna we aza asigarana abana njyewe umubyeyi mufate mujyane kwa muganga ndebe ikibazo afite barebe ikibazo afite ngarimo araribwa ngarimo biragenda bite ubu none no kuvuga ntakiri kubibasha abana baba ari abamarayika uyu nguyu ari gutaratamba ngaha mwamubonye ari kurira kare nyina atazi ibyamubayeho ntazi ngo biri kugenda bite ntazi ngo byagenze bite ngemba nibaza nimba ibintu ujya mpura nabyo wenda abandi banyamakuru bagenzi banjye bajya bahura nabyo cyangwa n'abandi bantu bajya bikanca ariko byanga byakunda hari impamvu imana yemeye kumenyana n'aba bantu hari impamvu imana yemeye ko nge nawe tumenyana hari impamvu imana yemeye ko ubona ibintu biri kuba muri ubu wowe ubwawe ubirebesha n'amaso yawe mu gihe ntacyo mfite cyo gukora mu gihe ntacyo mfite navuga mu gihe ntacyo mfite njye ubwanjye nakishoboza nta bushobozi mfite bwo guhamagara imodoka ngo izimutware ahangaha nta bushobozi mfite bwo kwishyura abantu ngo baze bamuntereze tumujyane kwa muganga ariko ngomba kubikora njyewe ubwanjye ninjye mpari ninjye nawe reka dufashanye tube ukuntu agere kwa muganga mwabantu umwe kuva ryari nicaye ahangaha umuntu ndavuga ndatekereje nti ari kugira ngo umuntu angwe mu maboko reka mfate bano bana njyewe bajyane ku baturanyi cyangwa ngende mbaryamishe neza mfate umubyeyi mukubite ku bitugu nirukanke mujyane kwa muganga ningira amahirwe kwa muganga nkabona bahise bamwakira ngende ahita ngaruka nite kuri aba bana nta kindi nakora nose byagenda bite nimba ari njye mpari umuntu wese yaba umugabo we yaba umwana yaba umuturanyi nkaba ndi kumukora akambwira ngo ntago bimureba ngomba kubikora ngewe reka ngende bano mana mbaryamishe nimara kubaryamisha neza ngiye mbiteho mbikore ndabizi neza ko ingororano nzayihabwa n'imana wanshima utanshima ibyiza biri imbere ngewe handi yari akiryamye na magingo aya ngamwe abantu ntihakiri dore ngira ngo murabibona ntihakiri ntabwo ashobora kuhava ngira ngo murabibona na magingo aya ngaya ntihakiri nakuka ni gake ngewe reka mfateho bano bana batunganye neza nimara kubatunganya neza nsige mbaryamishije uyu mwana we reka muryamisha nsige mbaryamishije noneho mbaryamisha njyewe ziki gumangandaje sibyo gumangandaje ubureba bebe sibyo ubureba bebe icara imbere ya bebe hano sibyo ndaje ngiye kukugurira biswi sibyo ngaho icara aha ngaha ngiye kukugurira biswi ubureba bebe ngiye kugura biswi ku muhanda nkuzane na yawurute sibyo sibyo bebe witonde ndaje sibyo ndaje ngiye kubagurira biswi sibyo abantu mwe rero nta kundi nyine bano bana nasiga mbabwiye reka nsige wenda zikira hariya ngiye ndebe ukuntu ngeze mama we kwa muganga ariko reka nongere ngerageze nimero ya wa murumuna we nyumve ko byibuze yacamo azaba abamfashije abantu bana mana mfashe mana mfashe mana mfashe mana mfashe nyumve uciye ariko n'ubundi se reka ricamo aro
Hello. Mwiriwe neza. Yiwe. Uravugana na Nyashya? Ntago nzi. Ntabwo nkuzi. Namenye makuru ko uri mu rumuna wa Bera. Bera yagize ikibazo yarwaye ndagira ngo mfashe unsayidi. Oya nshaka kumbwira yagize ikibazo. Eh? Ni ke kibazo yagize? Bera yagize ikibazo. Ubu ngubu tuvugana. Ikibazo ko utari kurakimbira. Eh? Kutari kurakimbira ndashaka kumbwira ikibazo mukuru wanjye yagize. Nyine reka nkubwire basi ngusobanurire sibyo? Ntabwo ubwo nsobanurire. Oya ubwo nkubwira ahubwo wowe uri he? Uriye ko ibintu byakomeye ku bungu. Oya mbwira mukuru wanjye yabaye. Ndashaka kurambira. Wengu inu jere hano murugo, haa bini chaka. Mangungire, mangungire, wari teku njini shariko. Bera, bera nukufuga ngo, ya fashkwe nibi inu. Ya fashkwe nibi, chariko kata abgomu yuko mramje, ili niliku ramje na abgomu. Nina nyumva njewe, sibyo, ngo basi munganya ngusubanu njini, sibyo. Ya fashkwe nibi inu. Bera, ya fashkwe nibi inu, bimu kubita hasi hano. Natabaje abaturanye ngirane nene hari nanabona nimero zawe bose banze kumfasha ngo ubyibuze tumujyane kwa muganga njewe nari ntekereza naherekana ngo hamagara wanga patanga wahamagara wanga kumfata nge nari mvuze ati reka mujyane kwa muganga nabaye iki ameze neza ntabwo ari karavuga nk'ibiki ntaga meze neza n'ubu ngubu no kuvuga ntibiri gukunda ahubwo bibaye byiza wansanga hano mu rugo rwe. Oh my god, bibaye byiza umva se wi yarabye ari kuvuga nta kintu na kimwe kiri kuba nimba ari ukumuroga yarwaye nimba ari ukumuroga nimba ari ibiki kuko njyewe karakiri kuvuga yambwiye ko yaraye yishimagura mu gitondo ngo arimo arakora imirimo yo mu rugo aba yikubise hasi mu muryango ikibazo ni kimwe abana nta ize neza njye kibazo ndagira ngo uze usigare kubana numara gusigara kubana njyewe mfate umubyeyi mujyane kwa muganga ariko abana niba turabizi. Okay, ngiye kuza ubunyene basi mujye kumutwara no kubihe bitaro. Eh? We ngwino n'utwara kuri hevuriye ko ngiye kumva nanjye ubwanjye ntago ndamenye ivuri umujyanaho we banguka uze ahangaha nujye uhansange numara kuhansanga sibyo. Nakibazo. Fata moto wihuse ngera yishyura. Nakibazo. Ibanguka banguka. Abantu mwenye n'amahirwa akomeye. Ariko se ngenda mutegereza igihe ari buzire. Ubu sara mutageze hano umuntu yarangije gushira mu mwoka kare. Wo gukomeza ngira umuntu murebera gutya. Cyo no gushiduka umuntu angiye. Wasanga umuntu aragiye. Aba bana rero ngenge kubasiga. Ura mukobwa kuba hazi araza abiteho. Nta kintu bari bube namaze kumeka ngashuwa neza ko umwana atari bwipfuke ziki ziki wite ku mwana sibyo uramucunga neza ego umva se ziki ziki ngiye ucunga umwana ngiye kureba ikintu mba nkoza nakana ko gurye ukundi cyose kugira nkozanira iki nkozanira iki bombo muzanira bombo isa ureba umwana sibyo nge rero ntaka ibi ngibi nagumamo ngibi ntago cyo kuko nshobora kugomeza gutinda gutya mfashe kamera mamfashe nshobora kugomeza gutinda gutya ugasanga umuntu mana yanjye mbwira koko usanga umuntu apfiriye ahangaha mu bintu kimwe yerekana ukuntu umugezi hari ku muhanda nyuma kubona ukuntu umugezi hari ku muhanda byibuze nimugeza ku muhanda njyewe mushyire kuri moto njye kuntu mujya kwa muganga Semana bampera umugisha mu nsengere kandi ariko umugeza hari afite ku muhanda by'inkweto ntabwo bingena